Ndi Papa Sava. namwe muransekeje reka komereza oya tubwire iyo nkuru oya ufite inkuru rwose yewe kagira uti n'umuntu utarwaye ibimwete wo kuyibona uzi ko ibintu nari maze kubyibagirwa ariko mwebwe ntabwo muzi igihe cyacu twari abakobwa beza yewe na Merisiya na Faraziya twari ibirori uzi ubukumi bwacu ngewe na Faraziya na Daforoza ewe date we twari abakobwa beza twaragendaga tukajya muri misa ya gatatu maze tukagenda izo twari kweze we amajosi twayagize gutya ngo umva agasatsi twagashokoje twagakubise urujyo ubundi sugira ngo basareye Queen icyo gihe bagira ngo nabu nyine Sarah Queen na kera kose yari iri kwa kundi badefiriza ubu ngubu agasatsi bakagashyira muri salo natwe kacu twaragacongaga tukagaha koko ku buryo tureba bakagenda bahengamye hari ikintu uvuze ngo ngurujyo njye nshaka kubwira neza uburyo mwakoreshaga uburyo nyine twe barawucongaga bagakubitagaho inguni batyo wari wabona inzovu ikigenda ngo abakerarugendo igendera ikimera si yonyine n'ingurube ni uko ikubita y'amabune yayo ngo bazishyira mu rwego rw'ibyo bita eprobasiti urukundo zigira ibunagurika ikarisha igahindura ikindi kirenge ikarisha Papa Sava n'ubundi muri icyo gihe warabarebaga se nawe ni mu gihe uyu nguyu na Cecilia na uriya wo kwa Ntuza reka Papa Sava wowe wari uri mutoya ntiwari wakagereye mu myaka yacu none se ku buryo nanjye mbayobewe avuga ko n'abantu umva rero reka mbabwira aba bakobwa bari beza bari ibitego dore baratambukaga ku mugani twese tugakamira amaso akazi umutwe kandi byari igihe cyawe ariko wari umukene nawe niwe ntamukereza ntabwo bari kumwitereza njyewe nabarebeshaga amaso uzaba bakwawe yambazaga ngo ariko urashaka kumenya uko twateraga urujyo ukacisha reka mbiguhe neza wabaga warabitse amavuta akuze nyine bahitaga ikimuri maze ukayafata ukayakubita mu mutwe ugasigamo byinshi maze ugafata urujyo noneho ugacamutsa umuriro mwinshi ukagiterekaho ariko washyize ibitambaro aho uri bufatishe ko rwabaga rwatokombeye ukaba ufite amavuta y'inka akuze bahitaga ikimuri maze ugakubitamo ugasiga maze ugahereza mugenzi wawe ngo ngahanere ngo niba bya bindi byo muri salo wareba gato urujyo rwakora ku mubiri ukabyumvira agahita umyodo nuko noneho ukakagira neza warangiza ugahita ufata bwashirine amavuta yitaga bwashirine ariko akenda kawe waragateye ukagashyira mu isanduka ukakazinga ukagashyira mu isanduka hanyuma ko yagiye kazumba turese nimbati yazumbiraga iyo kama kuwa mwiru kazumba turese bwashirine nimbati warabyiba noneho ukaba warashyizemo imbuma kari akantu gato kameze nk'isaro ariko gahumura bye noneho ukagakubitamo rero maze kwambara imyenda yawe wagenda uherewe umva abantu bose misa igahengama ariko rero nagitarira buryo amata yanyu ntiyagaragaraga ku buryo ngo iki amataye urashaka kuvuga yande nyiragitariro igisabo kiracoye se ushatse kuvuga ko yari afite amataye nawe ngo guki ivugire nyiragitariro uyu uza amabuno ye ushatse kuvuga ko yari afite amataye igisabo ntabwo gicoye reba igitunguru uko bidumbaritse iyo umuntu akura n'amataya agenda ashira nk'isabune mama she murandeba iminkanyari yaramfashe za bukuru zirimo zindembuza mu kagero sinahoze ndi mwiza narindi
bahindura hamwe narindi mwiza byo ntago ari ugushyeka narindi mwiza nagendaga mberewe ku buryo umva nakuyemo frere uriya wabaga mu kiriziya wari ugiye kwigarura n'aba frere ariko uwo frere yarankunze frere yaracambirwa agera naho ashaka kubivamo harya kubivamo ko frere bakukatira asezeye kuzuka oya ntabwo komereza padiri oya komereza ariko ubu muzi nyina gitaro yo nguye yakubitagamo midi ya mitanda yari ijipo umuntu yayitanga ijipo ariko yari ijipo nyine idoze nko muri iki gihe nk'igitenge kirambuye ariko ifite udushumi nyine hejuru ahangaha ku mpande no ku mpande maze akagira atya akayizana akayinyuza agapfundikira hano imbere maze yapfundikira imbere rero yatambuka nyina gitaro uyu nguyu yateraga intambwe yigira ubwo kandi ko yakubisana wa musatsi yatubwiye waho yakubisemo amavuta izo za bwashirini ahumura te maze yatambuka yatera intambwe rero ikibero kikagira gutya maze wakubita wijira ndimbati ntarenkenera yambaraga papa yarayinkuriye mu bugani ayidonda maze ubwo rero frere ava mu bye burundu oya ziduhe nagiye kubona rero inshuro ebyiri zose ngiye kubona rero mbona nyandikiye ibaruwa twayitaga ibaruwa nyine yanditse ayifunze mu ibahasha ayigejeho umutima urandya frere nuko nditegereza ndasoma ngo ni njyewe frere wagukunze cyane frere se ni ibiki uburamukatiye uvuga uti fa yasa nayo yarakoraga icyo gihe washatse kumwumvira kuzaho bye ugudifa hose harakomeye nyiragitarira ukatira frere namukatira fa nabi wo muri iyo si uramukunze najyaga mu misa ngiye mu maturo kera twaraturaga tukabyara abana muri batisimu ko nari icyakaka buri wese yarambyiganiraga ati nzabyarwa nanjye nuko ubwo ngubwo tukubitana gutyo turahura turaganira turangije aramperekeza yewe arambwira ati rero umukobwa nkunda kandi mwiza naragukunze nabyakabishyiraho se bamusabye urukundo ariko guteretsa birabona ko ndavuga se mwakabyara mwenda bigirana kandi ubwo wumve inkuru y'umwana isubira nyuma nkaba nari mfite undi muhungu nakundaga noneho data bukwe nyine ahita atanga uwo frere araza aza gufata irembo ubwo rero ni se wabariye abana banjye nyine nyakwigendera nuko ubwo ngubwo baje gufata irembo biba birangiye gutyo frere ndamwibagirwa neza nk'uko uzi neza ibere ry'umukecuru ryibagirwa gushinga uri umunyabirori wa mukecuru reka arenze ko nyiragitarira aganira kandi icyo gihe ntabwo umukobwa ashobora guharika sheri ye baba we ntago bateye umva ngiye nkubwire njyewe nari ifite data karaha miheto yari kundenza amazi neza akanyica akandenza urugo abakobwa rero ntugira ngo bari bagezweho uraho urakomeye umeze utese ndakuratse huza abandi mukomeze mufate iki kandi? ntakucike utagenda fasha nawe urabizi gahunda fasha iriya ngarama kirambi yanjye yananiye yanze gushaka umugore ngo ngire abana n'abuzukuru umva mufate mukubite cyaje hano mukubite igitovu igitovu mama turakwicaza ndakubwiye ngo mukubite igitovu mukubite igitovu we kirambi yarananiye yaciye umuryango mukubite igitovu ubwo se ntabwo ubizi
ibyo gukubita bitavuze ubu ntuzi umuhungu wanze kurongora icyo wamukorera koko nyine iki ni igitovu mutongerera ariko umukubite amagambo bashyiraho bakimukubita se nayo nzi umva papa sava utantemukira ni gute utayazi bambwira ngo uzi umuco ntayo nzi rwose umva rero papa sava mbabarira w'impemukira mukubita igitovu uriya muntu si mukuru ariko mbwira ntabwo urabona ko ashaje ayo magambo nayo nzi rwose ariko rero papa sava umuntu akwizera nk'uko ukamutengu use niwe birwa bogeza ngo uzi ibintu ngo uri umuki ngo uri uwa kera ibi bintu bikaba bikunaniye ubu se wamufashije icyo wamariye ariko nimumbarize uyu muntu ntafite imyaka myinshi urabizi neza yuko icyobo cye cyanze gushinga ngo kigisakare ngo gishinga niba n'igisakaye barakica bakakirisha ubugari bakakigazamo isosi vagote ahubwo cyarasakaye kirangije gicika n'urugara ubu se urabona atari mukuru urabizi ni wi ntabwo se ari mukuru we baze urebe nikosha ufite imyaka ingahe 21 umva papa sava isi yandongo yadafite imyaka 16 nawe uratinyuka ngo makumyabiri nese uteze kumera amahembe papa sava fasha nk'umuvandimwe ndakwemera ibihembo byose nkorera umutwe ibyo ntabyo nzi umva rero papa sava uramemukiye nk'umuntu nari nizeye numvaga ari wowe ufite ubumenyi ufite ubushobozi uzi umuco none urantenguye uwababona rero bogeza ngo muri abantu ubu se ntungaramye ntumemukiye papa sava nari nkwizeye nizeye zeru ngira ngo irabara zerigira ugira ngo irabara ubu muri iki gihe tugezemo koko biyoroje twize shimi twize amahwa y'ibitovu ngo ugiye guhondagura umuntu aya mahwa y'igitovu ahurira hehe no kuba umuntu yagira ubushake bwo gushaka oya vugisha ukuri ibitaro birahari abaganga barahari wabazana benshi ubu se bihuriye hehe koko no gushaka koko bihuze nawe umbwire kereka niba tumukubita aya mahwa hanyuma agakubita intoryi zibigahura n'inturugunyu wenda ubwo bikaba bikwamye burundu umuhondo watemba twawukizwa n'iki nari mbonye ibyo nizera ariko si byo wizera wa mubyeyi we ibi ngibi bukoko abajije abaganga ko byagira icyo bimara ubu ngende njye guhorogora umuntu ngo amato ubwo se birahurira he n'ubushake bwo guhita ajya gushaka ariko se kunkoza yandi yose nayiki ko kimeze umva ntabwo ungerera mu rugo ko kimeze mu rwawe rwihorera yinjira mu rwanjye hariya shanganye icyuga ariko se have injira aho ngaho ureba icyo kunywa cyo mukecuru ura yaramurambiye